Yanjye bariya abakobwa bakunda izuba, uziko nari nzi ko ntari bubasange naha, ndumiwe icyakora. Amakuru yanyu se? Sha, amakuru ni meza. Nanjye nemera. Mumeze neza? Ntabwo mwibuka ariko korona. Ko muba mwiyanitse ku zuba ariko? Sha, ni ngombwa kwicara hano. Ntabwo izuba riba ribabangamira se ko mbona? Izuba se? Sha, twasimbuye amamera. None muhisemo kunyicaza nanjye rero hano. Mani, ntabwo uzi ko Hari icyo kwicara ku ntebe cyane zisaza vuba. Ziranangira. Nanjye ni mu nsura nzabashakira igishyitsi cyakora. Jya kwicara ku itafari. Ngo Aho twicaza rata hose. Nzihangana ndigushakire rwose, ko nta kuntu nabicaza muri salo munyicaje hanze ku zuba. Nta nubwo wabikora ku madive mwavo ubyanga tukaniyinjiza. Nta makuru ufite, so ko bajya bavuga ngo akebo kagiye mugarura wanyicaza Oya. hanze gutya ngo Twebwe ntabwo ari uko bimeze. Uzabibona. Ariko ntabirenze nyine, aho uzabona gucuruza kwicaza. None se mukobwa mwiza, icyangwe kandeba wibereye mu rugo nambaye nk'iki? Ndasengera. Ntabirenze ariko. None se ugiye he? Nje kubasura. Natwe dukunda abashyitsi. Hanze nanjye rero mubinyereke ko mubakunda koko byayana. Tuzimanire. Cyane. Bagize ngo Amazi, njyewe amazi uziko usetsa. Reka nisanze ndi kunywa. Kugira ngo tumuzimanire. Oya rwose nta. Ubundi umushyitsi ukunda iyo asanze unywa amazi urayamuha, yasanga unywa akabyeri ukamuha, yasa mbese. Ndaguhakanye none siko wamenyereye nabi, bajyana kwa kundi njya nsanga urimo urya ibijumba ngo nicare mbe. Buriya uza kwimye wasanze ari kurya ibijumba akakwima. Oya mani. Wamwitwa. Ese uri kubona umuzungu wacu yarya Ariko ibijumba? rata Reka iriya minwa reka. yarabana yarya ibijumba. Byaba ari ikibazo. Murekere aho se. Ni tumwe Murekere aho. bashyize imana amakuru ya musheri wawe. Musheri Nako muhehesi areka. Nibashe. Ariko mani yanagombaga kuvuga sheri we, kuko urabizi niba ari guhita. Umva gusa, aya ni umuhehesi, nta mpamvu Mba za murekere abantu None bareke se kunsereza nyine, ameze neza. Ameze neza, ntabwo kuvugana ryanjye. Hari umunsi se tutavugana? No hari igihe N'uwabona mu amamagara. kanya amamagaye maze. Hari igihe ngiye amamagara nakibuka ukuntu twese atubeshya, nkumva fone nahita nyikubita hasi nkavuga ati ntacyo. Ahubwo mani, reka Nze nkubwire, njyewe fone nanayikuye ko uriya muntu rwose afite ibitekerezo Ubundi cyane. uriya uramwitaba ukamwumva. Umva ni Mani. Kigali wisheya bebi, ntabwo ubizi. Nabyo tugomba kubimenya. Uzi ko wajya mwari mubizi, ahubwo nta nubwo azapfa vuba, uzi ko yahise amamagara aka kanya. Sure. Ni ukuri. No umuvugishe bisanzwe twumva Ariko amagambo. mukunda karabaye mwakobwa mwe. Aha hano bimeze bite chéri? Ni fresh kabisa bébé. Meze neza. Meze chéri. Nanjye ndaho meze neza. Ariko se ko wabuze igihugu cyawe? Ko mpari se. Urari? Byadari. Sinahise ntabwo tworera hanjye bébé. Nshaka ko duhura. Se waje tugahurira kuri rya vomero? Ok, ntacyo, reka tuhahurire. Sinaza kumbeshya, sibyo? Ntabwo nakubeshya, subizi se. Ntayo kabisa chéri. Sawa. Mbega ibintu! Ubu nyine ndagiye guhura nawe. Mwese bana, ubundi mureke mbaye igitekerezo, mwaretse uyu munsi ubundi bikarangira. Turi mu bice ubundi. Yego. Azajya ahora akubeshya, kubeshya, kubeshya. Mbeshya twese. Noneho reka mbabwire, reka njye mbanze ngende njya kubonana nawe, hanyuma mwebwe muze munkurikire kugira ngo atamenya yuko twari tubiziranye. Ariko Bimutungure. Mureke Nk'uko ahubwo natwe mureke twari. mbabwire, mureke nituhagera tumusebye tumwemeze. Ninde se turaba turi kumusebya? Umushyirire. Tutanamukunze. Turamwemeza. Akira. Tugomba kumwemeza. N'urushya agomba kururya. Tugomba Bébé wanjye kumwemeza. bite? Kuko suya bari gukora iki batatu twese? Gusa urabizi nimba agukunda kuba mvugisha n'uyu akamuvugisha Ese ko wabyitwa ariko n'iki? mbyumva nabwirwa n'iki? Tugomba kumwemeza. Wasanga afite n'abandi ku bandi. Tumwikosora ku buryo n'abandi ahura nabo atazongera kubabeshya. Mana we, ndumva imbaraga zingiye. Twebwe turagusanga. Ubwo genda genda atarambirwa. Mwebwe muhite muza munkurikiye. Umva, umunota umwe ndabanje. Ah, wow. Chérie, siko watinze. Ko mana, ariko nawe ukunda kuvoma koko. Chérie, ko watinze. Chérie, ko watinze. Ntabwo nakunze cyane, nawe ntukajye ukabya. Bite? Mwe sigaye ukunda kuvoma ariko. Suzi rino riba wese urizi kuva na kera. Yego. Ntabwo byibuka ahantu hambere twahuriye se chérie, urabyibutse? Ndabyibutse. Ariko ubu se wiyongoje gute kumpamagara? Hano hantu nari makumbuye. Wari uzi ko ndi mu rugo se? Wari uri mu rugo? Nyine mbakubajije wampamagaye, wari uzi ko ndi mu rugo uri bumbonere? Nyine gusa numvise binjemo n'abatarundi baguhamagara. Umeze neza? Umeze neza, gusa igihe giciyemo nawe urakizi. Sa n'ikinini ariko ntukajye ukora. Anese, reba icyumweru cyose. Nuko nyine ubwo duherukana urabizi. Oya. Mbese chérie, ntabwo twaguma duhagaze, twicarira aho so ntabwo uri bwandurira. Oya, nta kibazo, imyenda ntabwo ifata umwanda cyane. Ntabwo ufata umwanda. Kandi niyo byakwandura n'ibyo ufura. Iyo mesa. Iyi mubizi se. Icyo ngukundira, wambaye neza. Neza se gute kandi nari ndi mu rugo neza? Wari uri mu rugo, wagira ngo wahise witegura ukuntu isi ugeraho. Birumvikana, ntabwo nari kuza nza birenze kukureba kameme. Nubwo hatinzemo gake. Subiza se abakobwa ukuntu duteye. Mwikoraho. Ariko biterwa nanone n'aho ugiye. Nuko. Ni ikibazo cyane. Uburyo baryamanye. Sinakubwiye ko tuzabafatana. Uburyo batwirengagije nk'abatatubonye. Ntabwo bibaho, nanjye nari mbizi cyane. Byatari subiza. Ongera ubisubiremo. Cyane, urabizi. Singaho. Ati Turabafashe. Hano se baje bate? Ehe, twaje uko nawe Uko nawe waje. wahageze. Twazanye n'amaguru. Ese ko naje kureba umukunzi naje? Umukunzi chérie wanjye akiri hano. Nimba humura, intoki zanjye zisa neza, ufite umukunzi. Bino ntabwo byari byararangiye, ni ibiki noneho ndi kubona? Mubwire se wishima mu mutwe, mubwire. Byararangiye. Twari twarabirangije ariko sinzi. Oya, nkubwire Manzi. Noneho. Manzi, mva nkubwire, birashoboka ko ibintu byahagararira aha ngaha. Ndabirangiye. Phone yawe sinzongere kuyumva. Birashoboka ko ibintu byahagararira aha ngaha. Ntabwo byamukundira gukunda umuntu. Nanjye ndabibona. Pole. Sobanurira. Disi. Ibintu njyewe nshaka kuvana mu gihe. Ya, nagusobanurire, akubwire iyo Ese biva. kureba hasi? Yireba hasi. Niwe ndi kubaza. Manu ucicaye nta nubwo ari bukubwire, wahagurutse. Sobanurira, njye ndashaka kuva aha ngaha menye ibyo ari byo déjà, kuko iyi mikino Yanze rwose kugusobanurira. dore Njye ingeza. kangusobanurire, nsobanura nshaka uko waje hano akwita chérie, nanjye nikabinyita, n'uyu nukamwita. Mbese wumve ngo uno mujama wawe nako kamwite type, nimba atari kibanga, akunda abakobwa, yigize imfizi y'akarere. Ibyo aba bakobwa bari kuvuga ni ukuri? Byemere kagusohokana niko. Utibeshye ugasohora ijwi uvuga. Noneho rero reka mubwire, ibi bintu by'intambara za hato na hato twahuye ntihabuze kidobya ibiki n'ibiki, reka tubirangize hano kuko rwose ibi ntabwo nabivamo. Uhaguruka ujya Urahaguruka, ukaza gucika. wicara. Ndabahari rwose njyewe ubu. Uharira nde? Birangiye. Jimbwa imungu ndayishaka. Nawe Reka, dukeneye. Reka, nawe nyikeneye. Ahubwo nawe nari kukwereka icyo ubana nacyo, sibyo chérie Njyewe wanjye? ubu narangije kwivamo. Wamumenye wo mubana. Umva, njyewe rwose umva bingeze aha pe. Twamusobanukiwe rari. Niko Nagira icyo muhu ufite bivuga. iki cyo kuvuga, ngatubwiye. Njyewe nateze n'ugutwi. Nta n'icyo Oya, yabona. njyewe nawe se Nta kibazo se ubundi, ndavana urabona uyu se muntu numvisha amateshwa ye yo urabona uyu kuvuga, muntu afite navuge gahunda zo nateze kuvuga n'ugutwi. Nta n'icyo afite nawe yumiwe. Ntacyo ufite cyo kuvuga. Umva, reka Shirage, nigende, mureke reka nigende, twigendere. musigarane mu byanyu. Naho ubundi n'undi munsi yewe igihe yagutayeho umwanya ki iyi mbwa ngingo utanayikubise n'undi munsi Oya, murekere aho yazakumenyera. twigendere, murekere aho twigendere. Akantu nk'ako utagakubise se kazakumva. Warakoze N'undi munsi kuntesha umenya umwanya. nawe. Ubona buriya bushyano bw'ubukobwa hari ukuntu buretse, ariko muryerye buretse uzambona.